Sikovi, none se tubatemo se? Nongereza nikoze ku gatanda. Ho, iyo nkuru yigarukaho rwose ngo pyanga. Wowe, byarakomeye. Hey! Baba bafite akaboro. Ese ubwo iyo bagiye gukoresha amasuku muri downtown bogoshesha iki? Bafite ibintu bashyira hano bimatira. Hey! Bagahamya, bigafata neza. Hey! Bagashyiraho akantu, yarabanza akabisiga n'akaroso. Yarangiza agashyiraho iki? Yenza agashyiraho aka kaboro kameze nk'aka. Ati? Ati wi. Yakuraho bikavanaho neza. Byose incakwaha zikagenda. Hey, ubwo rero? Ubwo rero iyo bavuye mu ncakwaha barakomeza bakajya kwa nyogosenge. Downtown. Bagerayo? Bagerayo bati we. Naho bagerayo bakamatishaho. Dore ndi kuri uyu ureba. Hey! Bakajya batya bati wewe. Ariko Sikovi nawe avuga ibishegu ugahambirwe, ngo ubundi ngakagira gute? Ubundi ngo akagira atya, yaba umukobwa ubikorera umugore cyangwa umusore ubikorera umugore. Hey, ese abagabo bo ntabwo bajya kwimatishaho? Abagabo ngira ngo ni nka kwa kundi abagabo batarajya kwiteraho zino boro. Mbere yuko dukomeza, ndagira ngo ubanze wibuke gukora subscribe. Abagabo bahugiye mu masaro. Abagabo inkuru y'abagabo nayo nyikubwire. Amayi nka ese ko numva ushaka kuzivugira rimwe? Reka tuzitondeke. Iyo abagore yo kogosha yo narayiba. Reka duhere Nyamirambo. Iyo yo kogosha yo. Hey! Impamo ya Mungu i Rwanda irahari, hari n'ababikora. Banavuga ngo iki? Banavuga bati Sikovi urimo uratuvugira ibintu nabi. Ese Sikovi muri karitsiye ni hehe? Ni mu mujyi? Umuntu arayubaka ntuze. Ntabwo wabonye se ufite indi saro? Yihese kandi? Ngo bayita saro, ni massage, ni sauna. Ngo baraza bakicara ku kaboro. Kameze nk'agaki? Kameze nk'agasafuriya nk'aka. Ariko ko? Kuko ngo baba bacanyemo umwotsi mwiza. Ngo bibafashe iki se kandi abo bagore bajya kotesha imiswagege yabo? Ngo bituma ngo i Nyarugenge ngo haba hanovera. Hahumura. Ngo akicara akotsi kakajya kazamuka. Akotsi kabatabaza. Kazamukiramo. Ibyo byo sinza kuvuga ko ari bibi cyangwa ari byiza. Kubera iki se kandi utari bubivugaho Sikovi? Sindumva muganga ubivugaho. Kandi ngira ngo mu rugo umuntu ntiyabasha kwiyotesha. Bazabigize se bikajya bigendana. Niba ako kantu bashyiraho bakota epfiriya bikagira umwotsi nyine ugakwira hose. Niba muganga avuga ko nta ngaruka bifite, njye numva ntacyo bitwara. Wowe Sabi ngo ujye ukora iki? Njya mpagarara nkanatinyuka. Ukavuga ngo iki? Nkavuga ko nta muntu wigeze anzamura. Kubera iki utinyuka ukavuga gutyo kandi tubizi neza bakuzamuye banahari? Nabonye ubuzima naciyemo n'ukuntu ibintu byagenze kugira ngo sahize ube wafashe iminota yawe wowe uri kunkurikira. Ngo mbe nafashe iki? Ube wafashe iminota yawe uve ku munota wa mbere ugere kuri uyu nguyu ukinkurikiye. Hanyuma ibyo bintu kugira ngo bigende uko nguko nta mwana w'umuntu n'umwe wabigizemo uruhare. Ariko sa ni ukuri kwivugisha gutyo kandi hari akavido kawe kuko wazamuwe na Danizo. Shamana yanjye ibintu birambabaje, ndaza gukina video yawe uri kumwe na Danizo. Utaramenya ikintu na kimwe, birambabaje cyane. Imana yonyine yakuzamuye nubwo waba uri ikigoryi gute, ibyo ni ibikureba bipfa kuba umugisha yagize gute. Yavuze ati n'uyu wo kugenda. Niko yakanga gusa nawe iki? Gusa nanjye uriya muti rwose abantu mutanga uriya muti. Wo gukora iki? Wo gutuma umuntu yiruka? Wo gutuma umuntu akora iminota ihagije. Nanjye uriya muti ndawukeneye kabisa. Umva Nzovu mbariza yakanga ukora nk'inkoko. Ukora nk'inkoko none. Uri inkoko n'isazi ngo nibyo bigira vuba vuba amasegonda. Ariko yaka nawe uri kibwa agahambirwa ngo ikindi ngo kurongora iki? Ikindi kurongora umusazi ugira vuba vuba kugira ngo dakangu atagusara. Nzovu rata we gihe urukira kubomora ngo wakoresheje iki? Koreshe Prudence kirarereta gutya. Kirese ndabese koko kwa kunenda wakwataka. Ariko Nzovu nawe urakabwa agahambirwa ngo wajya kumva ukumva iki? Wajya kumva cya kintu kireta kikagwa. Wa. Niko yakanga izi ndaya iki? Izi ndaya nukuri kw'Imana izi ndaya ziradufite. Zibafite gute se yaka? Njyewe hari indaya twaranye n'ejo bundi Sodoma. Napfuye kumanura ipantaro. Abafashe igitsina bagikubise mu kanwa. Niko nesa ngo muri ndirimbo bagize iki? Bahennye mu buriri indirimbo already ukuntu itangira video nayirebye mba nabirebye nimukabeshya abanyarwanda. Itangira gute? Itangira bari gucubana. Oya, ubona iki se? Ubona Shadiba amabere arimo yigira. Aya! Mwibeshya abanyarwanda nibakamfate ngo bankireho ibintu byose ngo Nesa ngo niwe wakabije. Ese Nesa ko arakaye habaye iki? Cyangwa ahubwo ninjye uhingutse. Bari kurenga mpinguka. Ngo niyo mpamvu ari wowe turi kugira iki? Niyo mpamvu ari njye muri kwifatira. Erega nta wundi muntu dukina uretse wowe. Melody muramukina, ndi kubibona, ariko sha nanjye muranyina, muragaswera sha, ndaba ndeba. Nesa, ndi kukubaza ni ko warakaye, habaye iki? Wabaye. Ko CHOGM yarinze irangira nta gitaramo mumaye ngo ndirimbemo. Nese twari kuguha igitaramo ukajya kuririmba biriya bintu? Ariko sha, uzi biriya bintu noneho bigeje stage. Sha namwe impamvu mubizi ko muyinyima nuko muzi ko hashya, ndagaswe. Bitwaye iki se? Ikintu nasaba abakunzi banjye ni uko bajya bamfasha bakakora subscribe, bakadorodaninga ibintu mba nashizeho. Akanyanga mu mutara ndakakuro. Wa, byiza cyane, kuraje, kuraje.